Ku isaha saa 8:09 z'amanywa nibwo hamenyekanye amakuru y'urupfu rwa Michel wari usanzwe atuye mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Karambo mu mudugudu wa Kamabuye wasanzwe ku muhanda yamaze kwitaba Imana. Bamwe mu baturage babonye iby'urupfu batangarije BTN TV ko batamenye icyamwishe, aho bandi bavuga ko yaba yishwe no kuba yaravuye kunywa inzoga atariye. Aba baturage umva uko babitangariza BTN TV. Usanga numva ko hari umuntu wapfuye witwa Michel kwibiraka nk'abandi bantu bose. Nanjye nje numva ngo umuntu yapfuye ariko uko biri niba yaravuye kwisomera, ashobora kuba yaravuye kwisomera simbizi. Uzi wa musaza nyine yari umuntu wacu yamukomeye cyane. Umusaza yapfuye yari yagiye kunywa icupa yari haruguru nyine tugomba ngo yapfuye avuye yagiye saa sita amanuka saa saba. Amanutse saa saba rero haza umuntu umufashe abwira umukecuru we bababana agati umuntu aragagaye atarapfuye. Ubwo rero nyuma yaho umukecuru ati ntabwo namwishoboza njyenyine ngwino mumuntwaze. Umukecuru ati sinamushobora ati igenda ubahamagara abandi bantu. Ubwo rero nyuma yaho ubwo nibwo ahise agenda abwira aho yanyweraga abwira nyirikabare. Abwira nyirikabare araza hano ubwo dusubira n'abayobozi asobanura aho yariri igisheke naho yari yicaye n'uwamuguriye inzoga no basangiye witwa Karengera bigenda gutyo natwe sinzi twabitabaye gutyo kuza tuza kureba uko bimeze. Numvise ngo umuntu arapfuye nyine nzanze kureba ngera nsanga aryamye hariya nyine yapfuye byara. Namubonaga yigenda ari umusaza ugenda nta muntu nabonaga yanduranya nawe, nabonaga agenda nyine gutyo ari umugenzi ari umuturanyi nk'abandi bose. Nimba ari mu nzira ari hagenda kugenda bikamunanira akaryama agapfa nta muntu umukozeho, nta modoka imugonze, nta moto imugonze, wavuga ko yishwe n'iki? Kubera ko tuzi yuko nimba umuntu apfuye muri buriya buryo ataguye iwe akagwa mu nzira, tuzi ko inzego z'ubuyobozi ziba zigomba kubanza zikahagera hakagira ibyubahirizwa. Nyine ubwo natwe twabifashe yuko twarindiriye abayobozi ngo baze nyine barebe bagire icyo babikoraho nk'abayobozi, kuko twe nta kindi twabonaga twabikoraho kandi ntitwari twemewe no kugira ikindi. Ntabwo twari tubizi ko twabasanze bavuga ngo yari amaze iminsi arwaye. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga ntibyadukundira. Gusa ubwo twakubukaga muri iri huriro ry'imihanda yari hari umubiri wa nyakwigendera Zacyaribu bwari bukomeje iperereza, ndetse n'ubushami rishinzwe umutekano polisi naryo ryari ryamaze kuhagera, ariko abaturage ntibahwemaga kuvuga ko ubuyobozi bwabarangaranye. Dore ko kuva ku isaa 8 z'amanywa kugeza ku isaa 1 za nimugoroba uyu murambo wa nyakwigendera wari utarajyanwa. Abaturage bibazaga ko impamvu ubuyobozi butazanye imodokari ngo abe yajyanwa mu buruhukiro bikabayobera. Bifuza cyabo bifuza ko uyu mubiri wa nyakwigendera wakwihutanwa uba wagezwa mu buruhukiro, dore ko kuguma kuri aha ngaha bifata nko gushinyagurira nyakwigendera Michel, bagasaba ko ubuyobozi bwagira vuba na bwangu bukamukura. Ngendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali. Ibi ni ibiro by'akagari ka Gatovu, umurenge wa Nyundo, mu karere ka Rubavu. Ni mu birometero 8 uvuye ku muhanda wa kaburimbo nabwo kitaru uyu muhanda. Bamwe mu baturage banengiye inyubako y'aka kagari kwitagakwiriye gukoreramo umuyobozi wabo mu kinyejana turimo. Iyi nyubako irashaje cyane ku buryo bigaragarira buri wese, barasaba ko bakubakirwa akagari. Aka kagari nako gateye ni gucya wogera sinzi wogera twendo tuzwi akagari kacu kuva kera baravuga ngo barakavugurura bikarangira batakavugurura sinzi impamvu sinzi ikibazo kirimo. No gushaka no kutuvuganira ngamwe abanyamakuru mukadusabira ingunga bakakubaka. Nkurikije n'utundi tugari tujya tubona mu masantere ntabwo kano kagari kari gakwiye. Oya, kano kagari ndabwo gakwiriye, urebye n'iterambere tugezemo ndabwo gakwiriye cyane rwose. Dore ng'amabati yanarashaje, wahagira ngo ni inzu y'umuturage ndabwo wamenya yuko ari ibiro bya gitifu rwose. Icyakorwa nivugurura nyine mudufashije mwadukorera ubuvugizi bakarivugurura
bakashira akagari kagaragara nyina kara akagari kubujyo nuwari wase abibona akavuga ati akana akagari ntabwo bikwiriye kuko nge wicyo mbona hagomba guhindura ibikorwa akagari bakagahindura ubuyobozi bufatanyije n'abaturage bakagira icyo bakora kuko nubundi akagari nakabaturage nagara ku muyobozi kugitike na uko wakabonye nanjye niko mbibona ariko mu mitekerereze ya buri wese yakagombye kumva ko hari icyahinduka kugira ngo abe ya nawe yagira akagari kame umunyamakuru yinjiye muri aka kagari ku buryo butamworoheye kuko yari yangiwe n'abayobozi gusa nyuma yemerewe afata amashusho y'iyi nyubako hejuru n'ikirangarizwa amatafari arashinyitse aho umunyamabanga nshingwabikorwa wako uyicara ibitaka usanga bigwa hasi ukabibona ku meza akorera nubwo yanze ko dufata amashusho yabyo uhageze ntiyashidikanya ko hari amahirwe make yo kuhakura amavunja bitewe n'iyi nyubako ishaje kandi itagira sima mu bice byinshi kuri iki kibazo twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Rubavu kuri telefone ye ngendanwa Kambogori Defense ntiyitabaga telefone tumwoherereje n'ubutumwa ntiyabusubiza ibyo azatangaza kuri iyi nkuru tukazabibamenyesha mu makuru yacu ataha Akarere ka Rubavu gafite utugari 89, imirenge 12, inyubako nyinshi zigaragara ko zishaje ziboneka mu mirenge yo mu cyaro. Patrick Maisha, BTN TV mu Karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Ushize impumu Donata n'umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi. Uyu muturage avuga ko ngo yashakanye n'umugabo we byemewe n'amategeko ndetse ngo bakaza kubyara n'umwana umwe kuri ubu ariko ngo akomeje gukorerwa ihohoterwa n'umugabo bashakanye ngaho ngo afata imitungo yose akayigurisha umugore n'umwana ngo batabizi kuri ubu bavuga ko ngo asaba kurenganurwa n'inzego zitandukanye bitewe n'uko ngo imitungo yose imaze kugurishwa kugeza naho ngo inzu babagamo uyu mugabo ngo yaje kuyigurisha none umugore n'umwana bakaba bari gusembera bashakisha icumbi ryo kubamo nashakaye na Sengo Papiyeri tujyana umwana w'umuhungu witwa Isabella Mane nyuma baza kugurisha inzu yanjye ariko mu muhanda ndabaza none ko mu gushiriza inzu umwana bizagenda bite baravanga umwana bazamuha ndavuga intege muvuze ni muri nyandikire kuko n'ubundi mwe mugujije ntabizi njyewe ikibazo afite ni uko mu rwego rw'imyemerere yahagaritswe kwishyura amafaranga 1000 kandi bidakemutse akabirenza akishyura haba nsaba kugira ngo ndenganurwe kuko umwana yararenganijwe Uyu mugore avuga ko ngo yagerageje kubaza umugabo witwa Nsengiyumva Pierre impamvu akomeje kugurisha imitungo maze ngamusubiza ko impamvu ari kuyigurisha ngo ari gushaka ubwishyu bwo kwishyura imwe mu mitungo basahuye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ngabo bahemukiye kuri ubu ngo baje kubishyuza ibyatumye ngo uyu mugabo ahitamo kugurisha imitungo yose ngafatanyije n'iwabo kugira ngo babashe kubona ubwishyu bwo kwishyura ibyo bangije Uyu mugore avuga ko ngibyo akomeje gukorerwa n'umugabo we abifata nk'ihohoterwa bitewe n'uko ngo bitumvikana kumva uburyo ari kugurisha imitungo yitwaje ko ngo ari kwishyura amafaranga ahavuka bitewe n'abo bahemukiye mu gihe cya Jenoside avuga ko ngo mu by'ukuri kwa sebukwe bari kwishyura imitungo ariko ngo umugabo bashakanye nawe akomeje kugenda agurisha imitungo yitwaje ko ngo ari kwishyurira iwabo yavuga ko ngo nawe asaba uburenganzira ku mitungo ye ndetse n'umwana babyaranye ushize impumu Donata avuga ko ngo yaje kwitabaza inzego zitandukanye kugeza naho ngo yaje kujya mu urukiko ngo rutegeka umugabo we kutagira indi mitungo yongera kugurisha ataraho umwana babyaranye ndetse n'umugore we ariko uyu mugabo ngo yaje nayo kuyigurisha rwihishwa kuri ubu uyu mugore n'umwana bakomeje kwandara bajya gucumbika mu rukiko rabatsinze nyine mu rukiko rabatsinze bavuga ko ngomba gufata isamba asigahita iraga mu muhanda ariko ejo bundi ngiye gusubishamo urubanza abamaje banyoreje hasi bambwira ko ngomba gusubiza hasi nkaburana amafaranga 500 byari byasigaye bitigeze nkabaza uburyo byishyu ubwo nibyo naburanye ngombiburanye rero naje kugera hejuru
gusubirayo ariko mu kagari naratsinze nyine mu kagari naramutsinze basanga bafite n'izo fite birasirwa yishyireho 2500 bya mbere. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo iki kibazo bakizi ndetse bakavuga ko ngo ibyo uyu mugore ari gukorerwa ari ihohoterwa rikomeye cyane rishingiye ku mitungo. Bakavuga yuko ngo bitumvikana kumva imitungo yashakanye n'umugabo nayo ngo ijya kurihira kwa sebukwe. Basaba ko ngo uyu mugore yagira agaciro mu mutungo we ndetse n'umwana babyaranye nawe akaba yahabwa agaciro ku mitungo yazi. Twagiye twumva ko uno muturage ushize mu mudonato y'abararengana. Wanjye ndi umuturage wari uhageze vuba ariko amakuru mfite nuko ubushize mu mudonato hari inzu yari yarubakanye n'umugabo iyo nziza kuza kugurishwa ngo yishyure imitungo ya jenoside umuryango wari warangije w'umugabo. Rero ushize mu mudonato ararengana cyane. Icyo twavuga nk'abaturage twakivuze kenshi no mu nama z'imidugudu no mu nama z'akagari na za njyanama zateranye twaramuvuze yuko mu gihe uwo muryango wemeye umwana baramwandikira yuko bazamuha agaciro mu rusambu isigaye kuko ibyo bagurishije bariha noneho bararengana yo barayigurisha bayigurisha nta cy'umwana. Aba baturage ngo iyo bagerageje kuvugira uyu mugore usanga ngo kenshi na kenshi bakunze kurebwa nabi ndetse ngo bakabwirwa n'amagambo y'isesereza ibyo bakomeje no kwishinganisha bitewe n'uko ngo babona bazagirirwa nabi. Dufite impungenge kuko umuntu uvugiye uriya mukobwa n'umuhungu we tukabivuga nk'abaturage tuhagaze duturanye nabo tubizi noneho natwe ntabwo tugiye nabo neza aho duhuye bose bavuga ko twiruka mu nyuma yo gusaka nibo bizatugaruka tukaba twishinganisha yuko icyo twaba kandi nashoboka kandi icyo twaba kaba tuziseho. Uyu mugore nawe avuga ko kuva yamara kugeza ikibazo cye mu nzego zitandukanye ngo yakomeje kugenda aterwa ubwoba n'umugabo bashakanye ndetse nabo kwa sebukwe ngo bamubuza kudakomeza kubarega ngo nakomeza ngo bizamuviramo ingaruka zikomeye. Yari akwishinganisha kuko mbona bagira bampiga kuko nabo ubwo baba babivuga ngo amafaranga baha kugira ngo bayanguramo. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yaje guhamagara Nsengiyumva Pierre utunga agatoki n'umugore we gukomeza kugurisha imitungo. Uyu mugabo nawe yaje kutwemera ko ngo imitungo ari kuyigurisha ariko ngo impamvu ari kuyigurisha ni ukwera ko ngo ari kwishyura imwe mu mitungo ngo iwabo bangije mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi mu 1990. Ntagaruka kubeshya umwana n'uwanjye ndamwemera kuva na kera na kare yego ariko noneho ikibazo cyahabaye ni icyo ngicyo cyahabaye nyine kintuza cy'imitungo ariko noneho iwacu nta mwana n'umwe wari wagahabwa umunani ni kwa kundi umwana yiharika nyine twayigurishije kugira ngo twishyure ibyo ngibyo by'intuza ibyangirijwe mbese ubwo kuko nanjye nta munani nahawe ariko noneho mu byo nkora nteganya umwana wanjye ko ngomba kumushakira nawe byibura nkamubonera n'akabanza ko ako nawe yazakura akubakamo inzu akavuga ati wenda iki kibanza nagiye wawe na data. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence ku murongo wa telefone ntiyigeze atwitaba mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Hirya no hino mu miryango hakunze kumvikana amakimbirane nk'ayashingiye ku mitungo ibikunze guteza ibibazo bitandukanye rimwe na rimwe bidakurikiranwe hakiri kare bigateza n'impfu za hato na hato. Iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu murenge wa Kinazi ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo.